Ndakurambiwe. Niba ari biriya uba wagiyemo mbeshya ngo ugiye kuvoma, guhera ubu ntuzongere kujya kuvoma, nzajya nyivomera n'ubundi ndabimenyereye. Yego rwose. Yakoze iki se? Bari bamuhambiriye amahene atatu n'ibitoki nka bitanu, ahubwo sinzi ukuntu. Yabyibye se? Yari yabyibye. Aho da, asigaye ari umujura. Uzi induru zisigaye zivugira muri karitsiye? Habimana asigaye yarabaye Habimana mu baturage. Ngaho Mana nyagasani we, ibaze kuba umwana w'umusore ungana ko ari umujura. Ese yo ko arangariye muri telefone? Man, nyine ni agafoto narebaga ngo ngwiki. Ni Habimana twavugaga. Habimana se uriya njye Ngo asigaye ari naramumenyereye. umujura. Oya, Warubizi? Oya, ibyo ngibyo mubigira ibisanzwe, kuko n'ubundi twarabimenyereye twebwe twiganye na Sari. Umva, yaratwibaga kakahava, n'abatica na directrice yaramuzi. Yego, Ahubwo Mana nimuve yanjye. ku muntu. Ubwo si iyo nkuru mwari muyizi? Njye nari nyizi. Mu Ubu gitondo hazaza nakubwiye ngo- inkongobatsi y'umukobwa nayo ngo izi ngo ishatse umusore. Buriya se uriya ubundi azabona umugabo? Ntawe azabona. Ntabwo mujya mubona se na nyina ibintu birirwamo, man? Mwana we, ibintu birwamo ntabwo bikunda. Yewe, nta kundi nyine, ubwo barapfushije, nta kundi nyine. Bapfushije bahagaritse. Kabisa. Ariko Habimana we yabaye Habimana pe. Utugurube buriya Ndakubwiye ngo ihene, umukecuru asigaye arara mu kiraro cy'ihene ze ngo acunge Habimana ko atazitwara. Yesu we. Niyo mpamvu ngiye Habimana kuzasaba rero papa yarananiranye, wakubise. ngenda abona yaratunaniye pe. Ngo bakuyeho kurarana n'amatungo, ariko umukecuru ibyo ati: "Ndabura kurarana n'itungo ryanjye." Habimana rero yararitwaye. Ati: "Habimana." Ariko uriya mwana ni mubi pe, ni ukuri se, ni ukumuhanura. Mukore muhanure ngo kuko biriya si Habimana ibintu. Habimana. Ariko man, nawe uhanura nyine, uwahanutse byararangiye buriya. Aca, ako kantu. Yego komana, ngo iki? Ngo Habimana, ibaze Habimana duterese. Handebera umuvura muhita mbyutse ya marumba muri mama Claudine, jewe mutamutwe w'umugore ugiye kuzantesha umutwe nshaje. Ariko aho ngerera mu rugo yamuvurira umuheto, muramwumva, ndamuhitana umudugudu araza kudukiza, muraza kuhamureka asoni aza kuba wumva. Umva, umva sha, umva. Bimeze bi Umva se, niko mfite amakuru neza yuko madamu wanjye yagiye kuri robine, ntabwo umusize ku mugezi byibura? Yigeze ajyayo se? Eh? Ntabwo yigeze ajyayo, ari kumwe hariya hepfo n'umusore uriyo yambaye neza ute. Oya, ntabwo nakoraho. Ntabwo wakoraho? Oya we, umva se, reka nkwereke, urumva? Mfasha tugende, kata vuba vuba, sibyo? Mfasha tugende nyabuna, uwahanyereka. Urama angahe? Eh? Urama angahe? Hano nari nsigaranye 50 mu mufuka. 50 muze, ntabwo nayakorera 50. Eh? 50 ntabwo nayakorera. Niyo mfite yonyine imbere n'inyuma sha, mfasha ndwanaho nyamuneka. Reka nkwereke. Kata tugende, kata tugende. Reka nkwereke. Eh. Urama 700 tugende. 700 nayo mfite. Kuko no mu rugo amazi bayabuze, nahatinze nanjye. Umva se, ndaza kugushyiraho vene, ndafite 70. Aya ntabwo Tugende, nta nayatora atari 700. Sha Ntabwo ndwana nayatora. ndwanaho umwana nakuga ngo umwani we aryitwa na gasekuru. Oya, ntabwo nayatora atari 700, ahubwo reka nigendere. Oya. Mu Sha rugo bakeneye ngandangira basi base bahagaze. Manuka ahangaha uragera hariya hepfo. Umugore wanjye yambaye ate? Afite igitenge? Eh, ariko uwo musore ukuntu ameze, ntabwo waba utandukanye ngo bikunde. Ntabwo nakoraho cyangwa we Ntabwo ntabwo wakora. yambasha, ariko reka mfasha. Oya, atari 700 ntabwo nabyemera, akangenda ahubwo. Kuba bakundagiye, ikibazo cyawe ni ikihe? Nta kibazo mfite ariko. Jewe ibirego bimaze kuba byinshi, bakomeza bakumbwiraho ibibazo byinshi. Jeka Bimeze bite? Jeka Nyamuhanda. Hari umuntu ufitiye ideni ugomba gukemurira ikibazo cyiwe, bimeze bite? Kera ceka nta muntu ufitiye ideni wese. Abantu abaturage barabizi, buri muntu wese, nta muntu utabizi. Wakikosoye ko nzi ko neza ko nashatse kugupanga mu irondo, mbona ko uri umwana mwiza, wakitekerejeho neza. Ariko se mutekano tutaretse kujya kugurana. Eh. Jewe nta muntu ufitiye ideni pe. Ideni rirahari, nose barakubeshyera. Nande urivugira ubusa ku musozi, barakuvuga kandi tekerezeho neza. Abantu bose se mutekano? Barakuvuga byatari. Wowe ugomba kubitekerezaho ukishyura uriya muntu, noneho ugiye ibindi bibazo tukazabivuganaho wamaze kuba umwana mwiza mu mudugudu. Ntabwo nshaka gukomeza kuba uruhamwa mu bantu, siko bimeze. Reka ngende mbitekerezeho ngo nzabona nishyura. Bitekerezeho neza ubwo. Ndagufasha. Iki se? None murareba iki muri phone yanjye? Ndi gushaka amayinite, nari nakubuza ahubwo. Hasi ugiye wakancungiye, uzancunga ugeze ryari? Niri kugucunga ese ubwo uvuye kuri robine? Navayo. Navayo. Uri gusa gutya? Oya rwose. Kada. Ndi gusane se? Uri kubona ndi gusane wa mugabo? Oya ndi gusane. Kankubwire, kankubwire. Mba nanjye mubwize ukuri. Witonde. Igize iyo nkoni se. Reka nkubwire. Igize iyo nkoni. Umuntu mwari muhagararanye ngo wagiye kuvoma. Ari he? Watubonye hehe? Ari he? Watubonye he nyine? Ntuzongere no kunkanga ahubwo n'undi munsi. Ntuzongere kunkanga. Unkanga nkanga. Aka kanya kugaburira amavubi. Yego rwose. Uri kwibuka ko ndi umugabo wawe? Utabawe. Uriwe. Uriwe ariko ntabwo uri uwo kunsha. Amazi uvanye kuri robine ari hehe? Arahari. Ari Ese hehe? winjiye mu nzu usanga nta mazi arimo? Wagiye mu nzu usanga nta mazi arimo? Ko wari uvuze ko ugiye kuvoma, ndashaka kumenya umuntu wo mwari muri kumwe. Wambonye napara nikoreye. Ntabwo wigeze ujya kuri robine. Ntabwo nagiye kuri robine. Gute se ubundi ujya kuvoma wambaye gutya? Nambara neza. Kankubwire, umaze kunanira, nakuregeye bene wanyu bose nta kintu na kimwe bigeze bagukorera. Barakubwiye wanga kumva. Fata ingirwa phone yawe. Fata se. Fata se kano gahinda cyangwa nkwereka aho nkajugunya. Ntabwo cyangwa wagize ngo ndakagerere mu. Urayitaye. Ko waje ushaka no kunkubita. Genda kurira phone. Inde? Genda uzanire phone aho wayikuye na Ndakurambiwe. Niba ari biri wagiye mu mbeshya ngo ugiye kuvoma. Guhera ubu ntuzongere kujya kuvoma. Nzajya nyivomera n'ubundi ndabimenyereye. Yego rwose.